In Rwamagana, we constructed 2 kilometers of road connecting again the handicraft center with the city, creating temporary employment for 900 workers, and also with 1/3 of those workers being women. Uyu muhanda wari mubi hari harimo ibintu by'ibinogo ari mubi nka nimugoroba ukabutawukoresha ariko ubu ngubu kugenda tugera hepfo y'Inyagasenyi kugera mu Gakiriro ni ibintu byatworoheye cyane kandi n'ikindi badushyiriho n'amatara ubu tubasha no gukora nijoro mbere umuhanda utarakorwa iyo warangiraga umuntu ikibanza muri iki gice yabanzaga no kureba ngo ese ahantu nguri ikibanza ntazabona uko nubaka kubera ko nta modoka zizajyana ibikoresho byabaga ari ikibazo byo ariko kuvaho umuhanda ukorewe akajya amatara yabaye karitsiye y'icyitegererezo muri Rwamagana nimwe muri karitsiye z'icyitegererezo byanye na business ntabwo nabonaga abakiriya nahise mbona ko hari igihindutse umuhanda umaze kwagera ikindi kiyongeraho kandi n'abantu basigaye bagenda mu mpande afite umutekano dore cyane cyane ko dusigaye dufite noneho n'amatara nta bajura baragabanutse nta mujuru nta bajura tukikanga kandi imbere twajyaga turara tubona ko ari ibintu bikomeye cyane kubera abajura nagakira icyo kamari abantu batuye ahangaha mbere na mbere mpereye kuri ibi bikorwa remezo bigenda bitegurwa hano abantu babikoramo abenshi ni abaturage bahangaha i Rwamagana icyambere no kuvuga ngo barabona akazi ikindi gikurikiyeho produit dukora ahangaha ibikorwa ibikoresho dutanga bikoreshwa n'abandi bahangaha mu gihe yagakeneye kubibona akajya i Kigali ubu noneho bimuri hafi ndumva bifite umusaruro mu buryo bugari kandi butandukanye muri rusange ntago hasaga neza ariko aho umuhanda wamaze kuwukorera baduhaye akazi turakora twiteza imbere tubasha kurira abana ku ishuri uko bishobotse natwe kandi muri rusange bikagera icyo bitumarira kuri gahunda zerekeranye n'umuryango comparing to how the area was before the road it is totally different there is a huge development and we think that from here, 1 year, we shall have a big development and big improvement of the area.